Iyo ubuyobozi bwiza buhabonetse, umudugudu umera nk'aho hawe izuba. Ariko iyo ubutegetsi bwifashishwa nabi, ntibwitwa ubuyobozi, ahubwo bwitwa igitugu. Komera Yive, Yive, Yive! Ngwino nkubwire mwana. Ni ubuhoro se, Yive? Ni ubuhoro, ni ubuhoro. Uri neza se? Ni sawa. Urugiye. Njye se ko mabuja yarantumye hariya ruguru kugura inyanya ngo za 200, niho nari ngiye. Ni ibihe bibazo se? Rega ibibazo ntabwo bizashira ku isi, bizakomeza. Nyine njyewe gutyo, kuko mbona n'ubundi byandangiriyeho. Nari nagiye kudepoza nyine muri cya kigo cyo nari nzajya kwiga mu kayi, dore nta n'amafaranga nari mfite, rero banyangiye. Umva sha, ibibazo ntabwo bizigera bishira. Ubu nanjye ibibazo nkontororwa n'akamabuja gatoya na naruta. Kiba naho wa muhungu, wowe urahembwa, no si njyewe ndahembwa. Wowe ku kwezi hari amafaranga wowe ugenerwa, no si njyewe ndayagenerwa. Ni ukuri wowe niba ushaka gukoreshwa n'abamama bakuze, wasanga ku kana kanaguhembwa byibuze amafaranga yatubutse. Sha, wabyihore wa muntu we, kari 15,000 n'amakosa yanjye akanankata. Nk'ubu ku kwezi ubu nsigaranye 8000. Ni 15 ni makeya. Njyewe uko nirirwa nicaye hano, njyewe ndayakorera. Njyewe uko nirirwa nicaye hano ndayinjiza. Oh. 15. Wabuze akazi. Ajye ngo wari ugiye kugura iki? Ngiye kugura inyanya. Wari ugiye kugura kwa Mugisha se? Eh. Sha, njyewe Mugisha murimo amadeni menshi cyane, sinzi niba yanguka. Sha umva, ahubwo reka nje nirukanke batankata n'andi ko mbizi. Wa muhungu, ujya uracungana na kariya kazi, utazasanga bakwirukanye ukasanga ubaye. Sha, akazi ntago kabuze, n'uwapfuye yapfuye atakarangize, bamwitaga mu nyakazi. Nkashaka kandi ahubwo reka nirukanke atongera kunkata, dore ko nsigaranye 8000. Turagahuza mwana goroba natekeye mabuja, ubu ngiye kumutekanikira mutekere. Allo? Bite sha? Nuko nahageze nkaba nakubuze, bite byawe? Ko bambwiye ngo bagiye kunzanira umuntu uri sérieux, uri he? Karimunde, karimunde! Igihe naguhamagariye kumbe wari uri aha hafi sha. Sha, nari ndi hafi, nari ngugezeho. Uri kumariye amayinite unahari? Ndahari, ndahari, umbwire rero turi kumvikana. Ubu turi kuri réseau. Njye ndi kuza, bambwiye ko banzaniye umuntu byibuze uri sérieux, none ndi kubona ahubwo sinzi ibintu byawe. Kandi ugiye gutuma kuvuga ntabwo ndi sérieux koko? Oya. Njye ndi sérieux. Igihe naziye maze isaha hano. Oya, ni umunsi wa mbere, uwa kabiri uzanyirukana. Ubucuruzi bwawe buhagaze uko? Ubucuruzi urebye biri kugenda neza, nubwo harimo abantu bari kunyamburamo gake gake. Ushobora kuba warumvishe hari intambara mu matwi yawe. Uwo muyobozi yababwiraga intambara, njye ngiye kubaha intambara ahubwo. Umuntu uzica ibwiriza mu mabwiriza nanditse nk'iki gitabo cyanjye, umuntu uzicamo n'ibwiriza na rimwe, ariko nizere ko nta muntu uzica ibwiriza. Oya, natwe ntabwo tuzabyica. Okay, noneho nyereka no muri aka gace, ni cyo kintu n'ubundi cyari kinzanye. Hanyuma nawe kandi wibuke ko iriya botike yawe nanyuzeyo, amakuru mba naje bayampaye, umwanda musigaye mufite muri uyu mudugudu, ugomba kujya urishyura amafaranga y'isuku kandi y'umurengera. Twagiye kandi nta n'icyo kurenza. Ni ukubyo, turabubashye babyeyi. Babyeyi, turabubashye. Utanyubashye se ubundi wakora iki? Ubundi turabubaha Umwigize. ababyeyi. None si naho hose ndi kubona ni ikigo tugiye guhita tugira icyo nshuro. Kuba iyo leta yadushyiriyeho, nawe umuyobozi, nawe murabizi kandi ni mwe contribution. Okay. Njyewe ntabwo nari nzi mu bari bari gutanga, bari guhereza akazi abakozi bo mu gikora. Nibo koko bambwiye ko bagushyizeho vuba. Byibuze kubona byibuze hari classe zingana gutya muri uyu mudugudu ni ibintu biteye ishema. Nawe watanze umusoro wawe kugira ngo amashuri nk'aya yubakwe. Njye umusoro nawe utanga 5 kuri 5 koko, genda umuturage baranzi. Cyane rwose koko, kuko hano ni abanyeshuri banyu bazigamo, ubwo rero Hano ni Rwanda rw'ejo hazaza. Nabyo. Nimba ejo bundi n'inzara. Hano hari fomu nshaka gusinyaho igaragaza ko watanze umusoro kandi ko wanyeretse uko ibikorwa byagiye. Ndasinya aha ngaha. Handitse Mugisha. Okay, signature yanjye. Naho ubundi mudugudu njyewe ndasora umusoro, nyitangira 5 kuri 5, usibye ikibazo kimwe cy'isuku gisigaye, kandi ngiye kugenda mbisukure, nanjye ndatanga n'amafaranga y'isuku, bazabe baza batwara imyanda gusa ariko hanasukuye. Okay. Reka twizere ko ariko byakorwa. Niko birakorwa kose. Kandi ugomba gutanga amatangazo mu baturage ko umuyobozi mushya agiye kwiyerekana, abaturage bamenye atazagira n'untera ibuye. Ya, umudugudu rwose ngiye ndabikora, ariko ngiye gucuruza, nawe mpaye akazi kanini pe. Wimanze wacuruza, inshingano uri guhabwa uri kuzihabwa nk'umuturage. Ngomba kubaha abayobozi. Bye bye. Buri muturage Mudugudu. wese mu itangazo ko saa 7 bagomba kuba bahari, bakaza kureba umuyobozi mushya. Ndabikora. Mwiriwe neza Gakwisi. Muraho Mugisha we. Mukomere. Mukomere, mukomere. None si iyo nama ishingiye ku ki? Iwawe ni ugutanga ibibazo, niyo gutanga ibibazo. K'ibibazo mbifite njyewe none. Wahora niki ko umuyobozi badushiraho akasa mutwe, uzabibaza nde? Noneho njyewe Gakwisi mfite ibibazo nk'igihumbi, sinakubwira. Ushisabwa ni ukwitabira gusa, nta kindi, nta nicyo nshinzwe kukubwira, njye ndigendeye. Kuwaheza ugaherana n'ibiceri byanjye. Si aho mbaga sohazimwa. Ha? Aho mbaga sohaze. Yego. Ubwo si muba mukeka ko umuntu ataranguye, ubwo ndaranguza iki? Nimba urimo amadeni, kanaka kamba amadeni, inde nandi bakamba amadeni, uri kumva bizahera, nzafunga nibyo bizabashimisha. Buriya nawe Mugisha, ni ukuri pe, buri deni igihe mba ndi kuritekerezaho, ni ukuri pe, buriya sinasinzira ngo urimo ideni. Dore gutya uri kubona yuko nari mvuye gushaka akazi nako ndakabuze buriya. Ntacyo icyo ibyo tube tubyihoreye, ndi gutanga itangazo. Uyu munsi turakwira umudugudu mushya. Turagira umudugudu mushya? Ubundi se yavuyeho? Undi yavuye hejuru, ubundi mushya bamusimbuje. Iyo nama ugomba kuba uyirimo. Irabera he? Inama irabera kuri ya mashuri y'incuke twubakiye bari abana bacu bo mu mudugudu wacu. Abana bacu si njye narabyaye? Ntusigaye uri kubona ko nishyize mu bantu babyaye, ubu kubona ndari umujene. Ariko nanjye ndi urubyiruko. Ndi urubyiruko nkamwe nanjye. Nanjye ndahagera. Rero muhagere nanjye kuko nanjye Cya kindi ndabaha. bubatse buno vuba. Cya kindi cy'urubyiruko cyaba cy'incuke twubatse hariya. Sawa nyine ubwo. Sawa. Ndibuze kuhagera. Ariko uzirikane iryo deni ryanjye. Botike yanjye ntabwo izahomba kubera mwebwe pe. Ese mwasi wabera mushiki wawe? Ukahamubera mu nama mu gihe atahari, ubusa ataje. Ntabwo yari ngombwa. Nose mu nama nawe yari kwiza, ntabwo yari ngombwa nawe wari kuza. Oya, ntaribe, reka tugende, wenda arahagera nawe. Nese ko twamubwiye? Oya, urimba ntabwo twari kuzana. Ako mwaka ibyana by'iki gihe byo muri iki kinyejana birasuzugura, ngo uri kunyita imbwa, akoze kusetsa koko. Uramitiye ngo nimve mu byo aho nanjye se uzi ko atariho yari ingenzi. Aje tugende. Ntabwo njya, turajyana, ubwire araza yigireyo. Ese undi mabuja koko? Ngo mabuja? Mabuja kuki avukana n'abana batagira n'ubwenge? Ntabwo wowe wamubera Ubwo nta bwenge mfite. Ese urabona ufite ubwenge? Niyo tujya ninjya kubona nta bwenge mfite, ntabwo mbamagaza. Oshe tugende, ibyana by'iki gihe nabyo sinzi. Nawe ubaye imbwa, tugende. Ako sha mwana, urasuzugura tutoka wowe no Imbwa, tugende. Tugende kuri imbwa. Wowe ushobora kumukubita ugasubiramo nuko ari mudugudu wabikeye. Ibyo mwitabira inama. Ubu izi saha ni saa ngapi? Nazengurutse umudugudu wose. Ni saa tatu. Saa 8 uzise saa 3. Saa 8 sasa za Oh. Hari abantu baba batazi amasaha mujye. Hari ibintu muba mutazi, ntabwo muzi umuyobozi badushyiriyeho ni akasamu. Mujye mubwira gahunda koko pe. Ariko njyewe nugeraga gahunda. Umuyobozi badushyiriyeho mwihute. Ndongera urihutisha abantu. Ushaka wasubirayo ko navuga ko wasuzuguye. Gutora umudugudu wundi ko ari uburenganzira bwanjye, ni uburenganzira bwawe. Ni uburenganzira bwawe, uraza kubyemera. Uratonde muri make zifata imodoka. Muri kumbwira mbese mujye kumubwibwirira. Muzanira ko tutaye mubyina. Nimumugereza. Kugira iki igituro kibazo kandi mugende nyine cy'ibibazo. Mubyeyi sisiteri wanjye uba neza. Ubundi marero wabize hano kare ukabura hano akazi undi. Barimo kubona akomamo bita kido. Nyamara yemenyereye gucukuza icyungo cy'abakire mwana. Ariko ubundi ni ibiki? Ubundi aba bayobozi bari hehe? Mugisha. Winyabira. Hari ahantu nari gukorera ibiceri, ubwo rya deni ryanjye ndahita ndi kuvamo. Iyi nama ni iy'umudugudu, si iyanjye sha. Wimenyere. None se ubundi ko waduhuruje ngo tuze mu nama, abayobozi bawe bari he? Sibyo byose. Ariko mwatuje tukareba icyo inama igamije. Muranyasama. Hari uwungaburira muri mwebwe sha? Ntawe na n'umwe. Aka kagabo kari karimo kwiyenzera, watumije ko ari wowe ubishinzwe, wamubwiye akaza akabikoresha. Si ukubona ngana. Ariko wagabanya umunwa ko ari jye wakuzanye. Si wowe uza kudushaka mu mudugudu ngo tuze gukora inama? Tuze. Nyine zari abayobozi dukora inama vuba. Mutuze babwire icyabaye. Urabona ko nta yindi mirimo dufite mu rugo gukorera. Oya, mwirenganya Mugisha. No si Mugisha ko perezida aba agiye kuza, ntabwo bajya bategereza perezida akaza. Si nguwo sister se, muraje mu bijyanema nama, njye nta deni njya njyamo. Sister wawe yabaye iryari wewe? Shariyone, wowe uzajya ugira ufata amadeni ngenzi nishyure? Ngaho mbwira, ni ikihe gikorwa uzageraho? Vuga. Se kamaze nkubaza kure mutanzeho urugero, mwindutse ute? Ufite akahe kazi se? Uri kubona gafite si sister se. Mujyane. Ubundi ndi kubona umuyobozi yatinze, mwareka tukakeraga kwisi akadususurutsa. Ako kantu. Ngeze kubasusuruka, ariko nta wasi ko ngewe nyuma nshaka ameze gute. Uvuze ingingo bagurishe sha. Bakubita ka gapase ka kandi k'abahanzi b'i Kigali, cyangwa urashaka hip hop? Hip hop. Nawe ubwawe urasekeje. Genda rero, wakira ujye umwanditsi w'indirimbo. Ambo Nyagasani, turakwinginze, tabara abana bawe bo ku muhanda, dore turashonje, uduhaho badage biyo mu byaro tubakubite. Nzirana n'abakatsi bashaka kunkacira bakanyambika amapingu, bigira mu gihome. Mama, niwe unsenge. Uyu nguyu se agiye kunya se? Asanga agiye ku rero mwumvishe simfite mutamaye n'amashyi, ariko ninye mfite Imana. Ntabwo muretse gukoma mu mashyi. Nawe tugiye location, inama yahindutse, muze dusange umudugudu. Umudugudu ari hariya. Bona. Ibibazo byinshi bintera. Twari tugende, ubona atari ntabwo wa Tugende nyine. Sinini. Urabona babwiraga nabazanye. Komera mugi. Komera mu Ibyo byawe, amakuru yanyu bite sha? None si ndi kuza muri uyu mudugudu, nabonye amazu menshi pe, harimo amazu menshi cyane, hari n'ibitangizwa by'amazu byo batereranye ba nyirabyo. Nimwe baturage muri uyu mudugudu gusa? Mudugu, bamwe bagiye bararambirwa bakitahira. Hari umwe utashye noneho kano kanya ngo yananiwe kwihangana. Wa wundi wari wambaye ishati irimo umutuku n'umukara? Ye, ntabwo mwamubonye? Hari abantu baba batagira gahunda. Bitaye. Yashonjera. Oya, none si hajya wowe witwa nde? Njye nitwa Yive. Weho? Lionel. Weho? Njyewe se ndiga kwisi. Nde? Sanda. Naho wowe witwa nde? Bera. Yewe, uranzi ni Ni Mugisha. byiza kumenyana. Uyu mucuruzi si mujya mumuhahira? Bamwe na bamwe ni uko ngiranaga na bibazo bakajyamo amadeni, nga uriya muntu andimo ideni ry'6,000. Sinakubwiye sinzabikwishura? Sha, ujya urishyura. Umva nyine, diregiteri wa kiriya kigo turavuganye, arambwira ngo ntabwo byashoboka ko dukoreramo inama kubera ko kiriya kigo nibwo kicyuzura. Rero ubwo tugiye kwiyaranja, ariko mbere na mbere nari nje kubiyereka kubera ko ari njye mudugudu mushya bazanye. Nabo. Kino gitabo rero dufitemo amategeko mashya agenga umudugudu wacu. Ntabwo ubundi byari bisanzwe yuko bafata umuntu uturuka ahandi hantu kure ngo aze ayobore umudugudu runaka, ariko nyine kuri iyi nshuro byabayeho. Rero ikintu nabasabaga, twumvikane, umuntu uzagwa mu ikosa gato, niba batanu bacaga amande, nge n'amande bakabaciye nzayakuba kabiri, nongere nyakuba kandi kabiri. Sibyo nababwiraga ngo mwongera muvuge mwakuyeho uriya muyobozi? Kubwiye kutuyobora nabi. Ibyo bizaterwa n'uburyo uzitwara. Niwitwara neza nzakubera neza. Ikindi kandi, abasore bazatera abakobwa b'abandi amada, aha ngiye kugura icugutu tuzamuzirikaho, urukumva? Nawe muyobozi, ako kantu ntabwo ariko. Noneho weho Mugisha. Basi uzajya urabazanira. Ese muyobozi, nk'uzakoresha agakingirizo? Agakingirizo si karemewe ku mwana w'abandi? Eh? Karemeye ku mwana w'abandi. None batuzanye batatureba, kuki batuzanye bakavuga ngo turinde indwara? Ariko uyu muhungu yaturutse abamuzi. Wambwiye ko witwa nde hajya sha? Njye nitwaga Kwisi. Gakwisi. Kwisi amazina. Cicika rero, subira inyuma. Ni mabujaho, uyu ni mabujaho. Nima ujya urajya guhitamo abakozi watekereje. Uyu muntu urukumva afite ibitekerezo bizima, yazana gufata no ku ngufu. Nese reka nkubwire, mudugudu, kuri umuyobozi kubizi, ahubwo wakagombye kubivuga ko n'agakingirizo wakagombye kutuzana, ukatuzana no mu mudugudu. Niba utari wansobanukirwa rero, niba utari wansobanukirwa, ugiye kumenya guhera uyu munsi. Njye ahantu uzabaza, ahantu hose nayoboye, wowe ukumva ko gutera inda abakobwa b'abandi ariko kazi wazi hano ku isi? Ariko rero muyobozi, na turiya dukingirizo tuba tugomba kuza, muvandimwe. Udukingirizo nzatumizaho ibibando nka 400 byo gukubita inyana z'imbwa nk'amwe. Noneho sinzi umuyobozi batuzaniye, waje kuyoboza igitugu. Igitugu? Ninde ushatse kuvuga ari kuyoboza igitugu? Weho. Uretse gato, waba baretse kwivanga mu madokima yanjye, kandi wowe Ariko- narubwo ari wishyura y'isuku. Umva ashazi ko wowe nakujyana i Nyabishongo. Ese ubwo abakobwa bagiye Nyabushongo ryari? Nawe bizaba. Uramugirayo. Njye nakemera nkamubwira ko murumuna wanjye nanjye mubishe. Njye nanjye Njyewe nka musaza njye najyayo. Nanjye kugira ngo mabuja wanjye mumujyane Nyabishonga amembaga 12,000 ku kwezi mwanjyana. Mbese ubwo aya mafaranga uri kubona tuzayaguhereza ye niba Cyangwa mukajyana hino nuza. Ahubwo kandi ndimo kumubwira kugira ngo bamujyane njye banjyana. Nyine rero niko Buriya bamujyana, ahubwo se wanamujyana n'ubu akaba amwitangira. Mucecekeze. Ukuntu muvugira mu muyobozi mu ijambo mugacamo ijambo ry'umuyobozi. Kandi si wowe kandi uje. Akuze umuyobozi urimo kukubwira ngo arakujyana i Nyabishonga. Nabwitatura gahora. Kunyunganira. Ujute. We. Cice. Irukana ngo bite. Uyu muyobozi rero shambaza. Uyu mudugudu ajya wowe nawe mugi vayo hano. Vayo hano. Vayo hano. Rwose mbabarire boss. Ayo Bwira ziranjije zizi. Umva shabaga kwisi. Vayo hano. Ugaruka se. Mugaruka se. Twaje mu nama aje kudukubita. Nasi kabayoboye muyamuyoboye. Mbese ubwo umuyobozi batuzanye wo gukubita abantu ubona bimeze. Uyu we ni gatikira. Oya ni gatiki. Sinya kwifomu. Nasinye kare ubyibuka muyobozi. Sinyaho ko muje mu nama ntabwo mutarasinya ugira vuba se. Ko ibyo mwigize n'ibiki. Kugira vuba. Mfite agasinya keza. Utamariyo kayose mwa. Kutanditse izina ryawe gira vuba se. Yagibuka se azi kwandika se. Kushana kumbwira ko umuntu yiganye namwe. Gira vuba izina ryawe nasinye vuba. Mana yanjye ibi ngibi ntago mbyizi ingenzi gutera igikume rero nise bafata ikaramu gute. Mugi. Ikaramu muyobozi. Mu botike yawe ntabwo ucuruzagamo ibisu? Ndabicuruza. Ngenda aka kanya kimwe nangahe? Kimwe ni 5. Mu botike yawe ngugiramo ibisu by'icya5. By'icya5. Na bya bitatu birimo? Kirimo kinini cya sogota n'ama. Cya kindi cya USA. Cya Amerika. Genda urukuru gukinzanire nciye nyana y'imuguru. Mana yanjye.